waje kubonana rero bariho uko ari babiri bambwira uko undi yaje gupfa asoza rero nkomeza kubwira abantu ngo bihangane kandi ishima imana kuko hari ndabona umwe yaje nimukomere nidukomere muri abo bana batatu tumaze gukura umwe n'ibye ndi umubyeyi ndose mfite abana batatu muri 2015 aho twatanze ubuhamya hano tuvuga ko umugabo witwa Rudoviko yadufashije ko tutari tumuzi nyuma niho twabonanye turamubona muri abo bana batatu ni njye wari mukuru abandi bari bafite imyaka 17 ni njye wari uyoboye ni njye nyagasani yakoreragamo nyine akavuga ati uvuga ibi kuko nari mfite imyaka 10 abandi bafite 7 ako kana kandi ni akana k'intanga hano ko twari twahuriye aho hose mu mashyamba nyine no mu bihuru tuvuye nka Rodovico Imana imuhe umugisha yatubereye icyambu cyo kubaho namwe umusabire umugisha murakoze numvaga aramvuze numva ndavuga ntereka nyine nk'ikimenyetso cy'ibyo yavuze mpaguruke tubiyere mbiyereke uwo wundi nawe arahari ni umubyeyi nawe yarashirutse ntabwo maze icyo mvuga murakoze murakoze nubu nari gusoza aba bana mbashimira cyane kandi icyo mbashimira ni ukuzirikana kwabo mu myaka yari imaze kuba 21 bari bakibuka rya zina ryanditse kuri za gapapuro kandi hari icyo narigiyeho baje kunsura nanjye ndabasura narigiyeho gushima munsi bari wanjye naraye nkarengeza mu gitondo ndiho ntekereza abantu bose bangiriye neza ngo nzabashimire iyo haza kuba benshi bameze nkawe kugira ngo amarira ntiyari kugera ku rwego yagezeho yaritanze kuko yashoboraga kuhasiga ubuzima ni ibintu tutareka kumushimira twabimenye twese ari uko bari abana bavuze hano kuko muri 2015 batanze ubuhamya hano hari icyo byabafashije inyandiko yabahaye hari aho yabagejeje gufata inzira akarenga imisozi 5 akajya gushaka Galilaya aho yari yihishe niya nagira n'ibyago akanapfa ariko uruhare rwe ryiza yari kuba yararugaragaje nawe rero nk'uko avuga ko yigiye ku bandi nawe hari byinshi twamwigiraho kwemera kwitangira abandi kwemera gutanga urugero rwiza mu mbaraga ufite ukoze ingana kose kwemera kujyaho abandi batinye kujya ariko ugamije gukora byiza no kuba no kuzaba itara rimurikira abandi mu nzira y'ubutwari ndagira ngo rero mushimire kubera ko ari ibikorwa bikomeye yakoze kandi cyamusabaga kuba igicibwa muri icyo gihe kuri iyo ngoma yo kumena amaraso Rudoviko rero umugisha bagusaba imana iguhe umugisha igihe cyose uzabashe kujya uhagarara imbere y'ino mbaga udafite ikimwaro uvuga ko wakoze byiza nta gihembo kirenze ibyo ngibyo nta n'irindi shema wazabona ahandi birenze kuba wahagarara hano
kuvuga ngo aho abandi batsinzwe babiri igwari nahagaze gitore ndagira ngo rero muri uyu mwanya ukurikiraho dusabe umubyeyi nyiranyana ngayegere hino aturirimbire adufate mu mugongo nawe atuganishe ku cyizere cyo gukomeza kubaka ubuzima kandi tugakomeza kwibuka twibuka Bravo mwese bavandimwe duteraniye aha ngaha ababyeyi urubyiruko mwese ndabaramukije uyu muhango wo kwibuka abacu bazize jenoside waduhuje ni ikintu gikomeye cyane maze kumva ubuhamya bw'uyu mugabo uhuye aha ngaha bumvuze ku mutima ndavuga ngo mu Rwanda iyo hajya kuba nk'aba ngaba nibura nka batatu kuri buri misozi ya gicumi amahantu ntabwo aba yarafashe iriya ntera nagira ngo nkubwire wa mugabo we ineza yiturwa indi ibyiza wakoze uzajya ubisanga imbere rero hariho ibintu umuntu aburira amagambo ntabwo tuzareka kwibuka iyo twibuka tunigatira dufata ni ngombwa ibintu tuzabana ariko tujye twibuka twiyubaka imana ikomeze ababuze ababo bose ibaba iruhande ibaha amahoro n'amahirwe ibibi bigenda bigiye ntihazagire ikintu cyongera kuba mu rwanda rwacu mwese mukomere turetse twiyubaka imana ikaba iruhande abasore bo kutuma bashobora kudufasha Thank you.
Thank you.
yakoze umubyeyi Suzana Nyiranyamibwa umusanzu ukomeye nawe yatanze wo gukomeza kwihanganisha abantu binyuze mu bihangano kugira ngo uyu mwanya rero dutumire perezida yibuka mu rwego rw'akarere ka Huye nawe azagira ubutumwa tugezaho bujyanye n'uyu munsi Ababyeyi bacu abana bacu abavandimwe bacu inshuti zacu abashyinguye hano I Karama abo tugiye gushyingura uyu munsi abo tuzi aho bashyinguye abo tutazi irengero ryabo abatarabonye izuba biciwe mu nda n'abandi bose dufite mu mitima yacu biza n'umuryango ibuka turabunamiye turabunamiye kuko uyu munsi ku nshuro ya 28 twongeye twahuriye hano kugira ngo twongere tubibuke twahuriye hano kugira ngo twibuke urupfu mwishwe twahuriye hano kugira ngo twibuke ibikoresho bakoresheje babica twahuriye hano kugira ngo twongere twibuke inzira twagendanye twahuriye hano kugira ngo twongere twibuke kandi ibyiza byose twagiranye ibyo twasangiye n'ibyo tutasangiye twahuriye hano kugira ngo tubakunda tubakomeyeho twaje kubibuka batumeho ikimenyetso cy'urukundo kandi tubereke ko bukiri buzima muri twebwe Umunyarwanda mu nteko ishinga amategeko umutwe wa sena umushyitsi mukuru muri igikorwa turimo cyo kwibuka tunashyingura intumwa za rubanda bandi muri hano baje kubifata mu mugongo umuyobozi w'akarere kacu wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu abavandimwe mpagarariye inzego z'umutekano abanyamahanga b'ababyeyi abahagandesera abayobozi bandi batereranira hano mu byiciro bitandukanye abanyamahanga nshingwabikorwa b'umurenge wa Karama abavandimwe mwarokotse jenoside duhujije icyita rusange abayobozi bayibuka ba mu murenge n'akarere ka Nyaruguru muri hano abaturage ba Karama abakomoka hano n'inshuti zanyu mwaje kwibuka ku nshuro ya 28 nagira ngo mwese mbabwire ngo mukomere nubwo bitoroshye ariko mukomere uko mugomba gukomera mukomere kuko tukikeneye mukomere kuko tugomba gukomera kugira ngo tujye duhora twibuka umwanya nk'uyu twongeye guhurira hano ni umwanya ngarukamwaka cyangwa ni itariki ngarukamwaka ariko kandi kwibuka byo ntabwo ari uyu munsi gusa abo twibuka barishwe ariko nk'uko nabivugaga ndahamya ko bakiri bazima muri twebwe tubyita imyaka uko igenda isimburana nyine ariko hari isanga bemeje nk'ejo hashize kuri benshi muri twebwe umwanya nk'uyu uba ari umwanya dushimira cyane
inzego zitandukanye cyane cyane abayobozi bakuru b'igihugu cyacu butugenera umwanya wo kongera kuganira n'abacu kongera kugasubira mu buzima bwabo n'ubwacu tukongera tukabaha icyubahiro bambuwe tukabunamira abashyingura tugize amahirwe yo kubabona abakorera ikiriyo kuko batabikorewe n'ibyo kwishimira rero tuba tubabaye kuko twibuka bibi ariko nk'uko nabivugaga tukanishima ko twongeye kubashyingura tukabasubiza icyubahiro bagize amahirwe yo kubabona iyo dushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu nta yindi impamvu ikomeye yatambutse mu buhamya yatambutse no mu bambanjirije bagera bigarukaho mu bahanzi iyo dutegeye ubuyobozi bwiza u Rwanda ntabwo ruba rwitwa u Rwanda mu mwanya kandi bagushimira bikomeye cyane abarokotse jenoside nashimye ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge yagerageje kuvuga isura cyangwa ishusho y'abarokotse jenoside muri uyu murenge ariko musanga ibibazo n'ibisubizo byinshi tubisangira kandi tukabihuza bashimira rero ko urebye inzara baciyemo urebye ubuzima babayemo bakwibaza ngo baracyariho bate cyangwa ikibafashije gukomeza gukomera ni iki ariko ntekereza ko hari umuntu hari n'ubupfura bafite hari no guhura n'ikibi kuko kiruta ibindi cyangwa ikibi gikomeye umuntu akakivomamo imbaraga zo kugira ngo atazongera guhana by'ukundi agatwaza nk'uko tubivuga akadadira nk'uko tubivuga babayeho bateye babayeho nk'abandi bose mu Rwanda abo mu murenge wa Karama abo mu karere kacu ka Huye no mu Rwanda muri rusange babayeho neza babayeho neza ibibazo ntibibura na cyane abantu baciye mu nzira nk'iyo ngiyo ariko barirenga isano yabo bafitanye n'abo nuko uyu munsi ni isano itazavaho itazakurwaho n'ikintu na kimwe iyo sano rero kuko igikomeye muri bo ababa baboreye muri iki gihugu ubutaka bw'u Rwanda bwanyuye amaraso yabo ni naho bahera barwizirikaho bakarukomeraho bagashakisha bafatanyije n'abandi bose babisha cyaruteza imbere ntabwo nshaka kubyinjiramo ibibazo kuko ahanini navuze ko mfite icyizere ko n'ubwisi n'inzego z'umurenge bizi iriya ni inzira yo gukemuka kwabyo ibihari iyo duhuye nk'ubu kandi mu mwanya wo kugaya leta mbi yahembeye umugambi ukageza urwango mu banyarwanda akageza kuri jenoside twambaye abacu tukagaya abagenzi ingengabitekerezo ya jenoside tukagaya abakipfobya tukagaya abatifuriza neza abanyarwanda
ikoreya abagitaneka barokotse jenoside ikoreya n'abandi bose bafite umutima mubi berekeza ku banyarwanda no ku barokotse jenoside by'umwihariko mu gushimira kandi iyo tuvuga leta tuba tuvuga n'ingabo zacu n'abashinzwe umutekano kuko bakiwuturinda inyuma ndashimira kandi bikomeye cyane bakuru bacu ababyeyi bacu bagerageje guhirira kugira ngo abarokotse jenoside bagire ubuzima bafite ubungubu aba bagize uruhare mu kuburibuka mu gihe byari bigoye abantu bagifite ibikomere ngo babone umwanya ariko ntabwo batabizi turabashimira bikomeye cyane ntabwo rero nasoza nkongeye gushimira nanjye Rudoviko iyo tugira ba Rudoviko benshi nk'uko n'abambanjirije babivuze batwaragize ba Valeria benshi tukabagira bababaye nk'uko bababaye kuriya babivuze cyangwa babitubwiye ariko tubafite tuba twaragize ba Destina benshi nubwo yari afite imyaka icumi ariko numvise ko yari ayoboye abandi tuba twararokotse rero turi benshi kuko rero twarokotse mu nzira izo ari zo zose byanyuzemo mureke dukomeze duharanire ubuzima dukomeze tubeho neza tubane bugufi kuko bajya babona ko utazakira komerekera kuri icyomoro tumera n'ibyomoro hanyuma kandi ntituzaba inteho kuko umuryango w'inteho urasa n'abisunze amasaka basumije ugasesera dukomeze rero tubane bugufi buri wese amenye mugenzi we uko bishoboka nshimiye abagize uruhare kugira ngo igikorwa kigende neza abagize uruhare kugira ngo uyu munsi ugere aho ugeze aha abitanze akaboko kanyu twakabonye kandi n'abakomeje kwitangira abarokotse jenoside nabo ndabashimiye inzira y'umusaraba inzira y'ubumwe n'ubwiyunge turimo mu butabera bwunga inkiko gacaca mu zigo zadusigiye byiza harimo n'ibigendanye no kwishyura imitungo yangirijwe muri gacaca muri jenoside mu karere ka Huye nyakubahwa umushyitsi mukuru na nyakubahwa umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Huye tuvuga ko imanza z'imitungo zarangiye ariko ntizarangijwe zarangiye ariko ntizarangijwe ni ugutangira rero gushishikariza abashinzwe gushyira mu bikorwa iby'izo manza cyangwa izo nkiko zaciye nabo tukabasaba kubishyira mu bikorwa kugira ngo zirangizwe iyo tuvuga imanza z'imitungo ntabwo barokotse jenoside tuba tuvuga imitungo materiyeri ahanini tuba tuvuga ko abantu bakwiye no kumenya ko bahemutse bakanicuza bagasaba imbabazi bakazihabwa nk'uko tuzibaha ariko n'ugomba kwishyura bishoboye ntizitwa agasuzuguro ko ari babandi bahora mu kirwa kimwe nka rusange bishyure ababishoboye n'abatabishoboye bamwe twita ko ntacyo bafite
nabiwegereye umuntu ukamubwira uti ntacyo afite ariko ndazirikana nibyo tuba dushaka kugira ngo ngenzi baturimbemo n'ubwiyunge ibirweho neza rero kuko naje kwibuka naje gushyingura jenoside mu cyubahiro naje gufata umugongo abakomoka hano mu murenge wa Karama mukaza kubikora mubikunze ntagahato ari ku neza yanyu mwese mwese mbasabye gutunganirwa ari byo ibitabo byose mbasabye kuramba mwifuza murakoze imana ibahe umugisha perezida yibuka ku butumwa bwiza ategerejeho uyu mwanya tugiye kwakira ikiganiro kigiye kugezwaho honorable kugeza Antoine ikiganiro cyo kwibuka agiye kudufasha dutege amatwi bikurikira nyakubahwa abayobozi nyakubahwa abarimu urubyiruko bari basabye kuvuga ku mateka mbere y'uko igihe cyo kuvuga ndashaka gushimira ibyo bigo ndashaka gukora geste ni symbolique ibyo bigo kubera ko bashyize bakoze umuryango wanjye guhahira twamenya abakekwaga ari kubwiraho ari pasite ibanga bari kubwira cyangwa ukayibwira abo bayobozi babo bari kubwira uzabidufashe ibintu byoroshye rwose ibintu byoroshye kuko bari bambwira no kuvuga amateka natekerezaga abantu natekerezaga urubyiruko kuko cyane cyane niba natekerezaga ko amateka ya hano barayazaho bose mureba na jenoside uko yabaye hano barabizi abakuru bose mu buryo bwacu bayoboye hari n'agatabo twanditse nari nakazanye nazanye ibitabo nk'umwarimu w'ijisho wawe nagira ngo nyine byo mbereka ibintu agatabo twanditse umwaka ushize intango ntikararangira ariko ndaza kubasigira ijambo rye ya bukeya abarimu banyu kugira ngo bazababwire aya mateka ejo nshinzwe uko yakorewe hano twanditse ibitabo bibiri twari twaje umwaka ushize kimwe kiracyari intango ariko tuzayibutsa ariko n'ubu mwabusoma bwinshi mukabimenya ni ngombwa rero ko kino amateka hano hari n'abayazi cyane kurusha ariko bashaka inyandiko bazifite namwe abasigaye ibitabo birahabihugu ikintu nashaka kuvuga uyu munsi ikintu kijyanye n'ikibazo tumaze iminsi duhura nacyo cyane cyane nkanjye abanyamahanga bakunda kuza hano mu Rwanda maze kugira abashyitsi umwe ni umuntu wo muri Kameruni tubabwira muri Kameruni baba muri Canada n'abari muri Tayibeshiti bakaza kureba ibyabaye mu Rwanda n'abari muri Kameruni aba bagenzi bagera bazi bo muri Canada abanyarwanda bakavuga bati uzayo na muzehe ngo hadesheje abantu bazi bakavuga bati uzayo na muzehe mugesera ndahisha ubwira wowe n'abakorera muri Afurika bo mu Rwanda muri Afurika yacu bari kureba u Rwanda barumvise ibintu byinshi baba bashaka kumenya habaye byakemuye n'iki hari undi mugabo wo muri Guinea igihugu cya Afurika nacyo kizwi ariko kimwe gishize n'abagiye kujya bari mu Rwanda bavuga ati
Sikara, hari ni chini chini muzi anu ya bazaro, kwenye kile ni mwa ukura, na wana mbiga,
kasa yamoko amoko rega abagina abagizaba kwagesera abakuru abaha yamoko ndiyo kuri kuri kaza sanye ari no batwa bino ari no batutsi ari no bahutu kaza sanye bidite bari muzi wa muki kuki nsanje yamoko kwese kuki abahutu kuki abatwa kuki batutsi ari na rega ari wa nyina ari no bagizaba ari no bidite bidite bari kwayamoko ayo niko pita mukuru ni makuru yabayeho byahuriraho abantu bataitwa abahutu bataitwa abatutsi bataitwa abatwa ayo mazina y'abahutu y'ubutwa n'ubututsi ariyo vuba ijana cya cumi na makaga tatu na karindwi ariyo vuba abantu bita mu bwoko bwabo ni umugesera ni umuzika wawe ni umuha ni iki ni iki ntabwo bitaga abahutu abatutsi ibyo ni ibintu biri bwose n'ibyo byacaga muri bwose nagiye yewe nagiye muri kongo umuhutu si ubwoko umututsi si ubwoko ni ibintu twahinduye vuba nagiye muri kongo ejo bundi nafata ibyiza nari nahinze muri kongo kiriya ni mushya nize burundi ndahava njya muri kongo ngaruka mu rwanda ejo bundi bafashe ibyiza hari ibintu twari twarakoze hano dukubona habyarimana ho mbere yuko mbaga ni byiza nubise bafashe icyiciro nyange bazafata nigira muri kongo nari ubwo ari umukari wateye ni muri togo nari muri isi yaho nakoraga muri sasi wa twawusubiza rero muri kinshasa ndababwira nti nzi gukora nari nzi gukora bati nzi gukora bati baje mu cyaro ntibaje mu cyaro bajyana muri makongo baza nk'ubu nenda kuri ntara bahazi ababaye muri kongo mahara baza nk'ubu bahajyana bajyana mu makoko ya kinshasa ngezeyo abantu baho baturage bo mu makoperative nk'ayasanzwe bakajya bavuga amagambo nka yumva bakavuga ibyo nka yumva biva abamama biba bibi bakavuga ngo nka yumva ikiba kimuze bakavuga iyi nka yumva bityo bavuga mputu imputu ni iki bati imputu ni umukeka bati imputu ni iki bati imputu ni umukeka ni umuhutu umuti wawe ni umukeka ni ibyo wateka turumva ibimenyetso nubwo ibimenyetso ntabwo ari ubwoko mbuto cy'ubwoko turumva ibimenyetso bagera ibiri bakurikije ibiri kuzi ibirahuri bibiri bajya reba mu mashati bahitwa ngo nta mashati ngo bahitwa bakeye urasanga handitse ngo bahitwa mbuto rero bati uyu mukeye ni umukeye bati uyu mukeye ni umukeye ntabwo ari ukuboko ntabwo bivuga tiribi cyangwa ntabwo bivuga hasi bivuga iki ni umukeye uzajya kuri bombo noneho uzarateye uzajya mbuto cyane mbuto mbuto muri murangura hariya urasanga bavangura mbuto ni umukeye muri kasari putin ni umukeye ntabwo ari ubwoko ntabwo ubwoko bwagurije n'umututsi si ubwoko ikigerekana kindi ababiranganye indangamuntu asubiye ibanganye indangamuntu ntagizanye kujya muri nyakubahwa abantu indangamuntu yitwa ibuku dore ni ibuku n'agacamo n'agacamo gafite impapuro zitandukanye ntakaniye kuko hano mu cyaro wenda bashobora kuba batakara buku ibuku n'agacamo abafite impapuro nka cumi na kigali buku akarangira muri ababiri bahitamo amagambo abiri n'akwabiri banditsemo ubwoko ubwoko bashyira ngo bwa muri gakondo iyi ndangamuntu ufite nyirandangamuntu n'umubare kuko bashyira mu kinyarwanda ubwoko umubare barajyana ku ipaji ya kane umubare ku ipaji ya kane ku ipaji ya kane bashaka kwandika niba ari umuntu cyangwa ari umututsi ntibashyiraho ngo ni ubwoko bashyiraho rasi bashyiraho ijambo ry'igifaransa ntabwo ari ubwoko ndetse ntabwo ari mu ndangamuntu kuko hatuye ibango kugira ngo abantu b'ubwoko tuvuga tuvuga ariko ntabwo abazungu rero bavuga ko umuti ari ubwoko bavuze ko ari rasi bavuga ijambo wabyita mu kinyarwanda bayiririmbye icyo twabigize ubwoko dore ngiyo y'ikimenyetso dore ngiyo mujye mugende ntabwo mu buryo wabyita garasi twabyita garasi niba wabyita ubwoko ntabwo umuti ari ubwoko ntabwo umuti ari ubwoko ntabwo umuti ari ubwoko ni ikindi ahubwo kayibaye mbere amateka mushaka we aha yanditse rasi garasi mu ntango ntibazungu ubwoko bayazanye indangamuntu ya kinyarwanda kuko ni agakarita ni agakarita abandi bantu twagatunze ahari handitse rase hakuramo hashyira ikinyi ekinyi ekinyi rase yari kureba
ariko twabyiye abantu bose bagiye mu mashuri bose n'abatutsi n'abatwa n'abahutu bose bagiye mu mashuri abazungu barabyiye ko dutana hamwe ko tutavuye hamwe ko byagiye ko dufite aho dutwabwira si byo abasaza bacu abasokuru bacu bita amazina ntibari babiryo byo ku bahandi ntibari babizi ntibari babizi na gusa bise amazina atari bahereye ntabwo bari bazi ko ngo abantu bavuye kameruni ntabwo bari bazi ngo niba kameruni sinzi bari bazi ngo ahitwa abantu bari bazi ibyo by'abantu bari bazi ibyo bya hamiti bavuze abazungu basokuru bise amazina atari bahereye bari bahereye ku buryo bwo kwinjira icyo gihe cyoje ubukungu bwarushije kumva impamvu bwarushije kumva nuko imyaka mubona yari itaraza urutoke ibishyimbo ubushaza ibirayi imyumbati biriya bigira ubundi twari dufite uburo n'amasaka bibije vuba byazanywe urutoke ibishyimbo ubushaza ibijumba imyumbati biriya byazanywe ibiri byazanywe n'amato yari yaje gutwara abantu bajyanwaga gutakara bakabageza muri tanzaniya bakabishyiga kuko bazanaga imyaka iz'abatungo kuri tanzaniya nabo bakayifata bakayihinga bahinga kugira ngo nibagaruka kongera gutwara abandi bacakara none bazabona icyo bazanaga ibintu gukora kuko bagenda babajya bambaye izo karibu bamara gukora abantu bari biriya myaka bifite ibishyimbo mu bundi ibishyimbo muri ibyo byo bundi bisekeye umusirega ikinyejana cya cumi na karindwi ibijumba twari dufite umugozi we yari akimara musanze manyibange muri koko haracyari umugozi we w'ikijumba ke na hano warabuze kera ubushaza buje vuba umwari wabuze urutoki ruje vuba ejo bundi ibi bitaraza inka niba yari ifite ubukwe niba yoroshije n'ubukwe uzifite si ku bintu bimwe ariko inka ebyiri eshatu nazo ni nkeya ariko ntibazitwara inka aha hantu dufite imiryango myiza ntabwo yagutunga zikabukira abashyitsi bari hano bwa mbere batangiraga ikintu cyariranze cyane nk'iyo si igitangaje si uko ariko bahera ku ruhande ariko bari hariya inka ahantu ntabwo bari hari inka nyine ariko mu ruganda hari cyangwa za mutara hari udukoko two twatetse dushobora kuba hafi yaho tugiye mu mashyamba niba ntatetse yaho kuko hari inzozi birebire noneho hari indwara y'inka tugiye kuturwara dusanzwe none ho bari abatutsi benshi naho bahabwa abatutsi benshi n'u rwanda hose ibizwi ni uko bitewe mu giturage hano ariko ahantu hahabwa abatutsi benshi cyane ni ahangaha turi uyu munsi ahangaha turi uyu munsi ni ahangaha karama kandi uyu munsi saba n'ibikomine ibihumbi makumyabiri na n'abandi bari abagore muza komine egisitive yababwiye zayikikije komine umunani zayikikije ahangaha bagashukwa n'iki bagashukwa n'uko muri mutari hari hari peke kavuke bano bizo bahimana cyangwa kisi nawe kavuke ahangaha muri rumunya bakavuga ati ntibazica abatutsi bo muri mutari kuko mbere nta nshinge kwicara kandi tugiye iwabo ni muri rumunya reka bazatirembe ntacyo byatanze rero baramushyira abatutsi baramenya ntacyo byatanze rero baramenya aha ni aho mu rwanda niba wabwira abatutsi benshi ku isi ko mu rwanda muri jenoside ibihumbi mirongo irindwi na bitanu kandi hari n'abahungu bari bakandikiye kandi uko niba wabwira abatutsi benshi n'ubushyirwa bwa mbere muri mirongo icyenda na gatanu hari mu rwanda umuntu aracyari mu isi uko akigirwa n'iyi karuranga yaje atubwira ko bagiyeho hano yandikishaga abantu kugira ngo arebe uko abaye inkunga bagomba kwiyandikisha mu karubanda yatubwiye ko yari amaze kwandika abantu ibihumbi mirongo irindwi na bitanu n'ibiri mbere y'iminsi itatu ngo abantu bapfe kandi muri iyo minsi itatu abantu barishwe inyumba barishwe nyakibanza barishwe hariya musanze ariko n'inyuma yawe yinjiye barishwe hirya no hino bafunze hano baba bambaye benshi cyane hano abantu bishwe kuri makumyabiri na rimwe hari abandi bavuye mu ziko mbizi abayemo ubwicanyi
Thank you.
baru kita mungkin mungkin sekarang. Hari ini aku lagi masih jaga hutan aku. Dan juga aku jaga kamera. Mungkin sudah kembali ke kamera. Aku lihat dia sendiri. Hari kalau hari aku kaki sesini. Hari kerja, mungkin cari jalan baru. Hari kerja ini, kuar jalan aku jalan. Ia akan kerja ini kuar aku jalan. Bukan ye? Akan jadi bukan apa? Jadi anjir orang bukan apa? Tidak ada orang bukan bukan. Tidak mesti. Tidak macam apa? Tidak kosih bos. Tidak macam apa? Tidak kosih bos. Anjay macam ini kerja kerja mobil kerja kerja motor itu tak ke? Minum bukan bukan. Minum apa? Minum cair. Minum bukan bukan. Jom siapa yang macam ni bukan? Hanya mana ya? Yang nak motor itu tak ke? Tapi bukan. Tapi banyak macam. Icha macam ni juga. Dan pasal dia itu aku bawa kan. Yang itu ni. Ini kalau aku suruh ni. Icha pakai yang mobil ni. Lu buka pakai yang satu bawa kan. Kampai. Saya macam mobil ni. Banyak kosong. Banyak kuat ya. Bawa ya. Nampak macam ni dah lagi. Aku mana hari. Awak ni awak sih kahwin. Banyak ni baru kita. Bukan macam macam bulu sih. Bukan macam bukan bukan macam sih kahwin. Bukan macam hari macam sih kahwin. Eh, yang kamu sana yang lagi, mana dia harawa? Kamu harawa siapa mengaku? Anwasnya, kunci awak masa sini. Bukan orang mahu siapa mengaku. Ada tu orang mengaku. Ada orang tu ada, dia orang mengaku mengaku. Bukan orang tu kan? Bukan siapa ni? Ada mana siapa ni? Nampak pati ni kan? Misal dia nampak pati ni, buat kita cari orang lain orang lain jadi bukan. Mana tu orang mengaku? Bukan kita mengaku. Bukan kita mengaku. Kalau zaman zaman kalau zaman di kalau zaman cina kalau kau mau tahu di kalau dia kalau bunga lu kejaham ni lu ku lu lu tak kalau masih kalau masih kata ah lu tak akan lu kalau mungkin tak akan dikasih mister dia awak nak kaji nak jadi mana jadi siapa jadi apa macam macam apa macam macam jadi aku bukan kau dah jadi kita ni kau bukan buat ni. Sudah aku ini bahu dah, nak transfer sama si kaya, semua sudah terjadi ni, semua sudah terjadi ni. Untuk jadi aku, bukan aku yang mula. Kami tu jadi cakap ini, bukan orang lain. Orang jadi masuk kaya, orang jadi ni, orang jadi dalam apa, orang jadi apa sih cakap cakap ni cakap, kalau masuk kasi dia masuk kaya, dia bawa dia masuk lupa, aku yang mula ni. Kau dia bawa dia bawa dia, kita bawa dia kan tu cik, bukan mula. Kalau jadi mana dia tu mula dia tu cik. Lugha nuna ni haina la ibuji, kwa njia washindwa na wakumbwa tizi, ino hivi iduma, bara limu, bara kuchini baba ni kwa hasari ma, kuchiroga ni kwa hii chaka, bara limuje, yuko, yuko, yuko chen, lugha nuna ni lugha ni chenda, la si, kwa mojeli la chen, lugha nuna kwa chen, mojeli la chen, hasari na hizi chen, chen, chen. Je suis un peu plus de temps. Et ça, c'est ce qu'il y a. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Tu sais, tu as un peu de temps. Il dit, il y a un peu de temps. Voilà, tu me vois, je suis venu à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Il y a des gens qui sont venus à l'arrivée. Je vais vous dire que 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 je vais vous dire
bose bashyikirije ushize n'ingabo zashukwitwa aho ni icyuho abakwereka bose n'inzego z'ibanze zose zabigiyeho zose zose abantu bose babigiyeho amadini nta zindi nari nta coro nari byageze biba ngo cyazira nta nari abantu giti cyabo bakijije abantu hari amadini baba bakije abantu bari hamwe hari n'abagiye muri jenoside barayikuraho ku mugaragaro bashyiraho n'abandi ariko nta dini nk'idini byavuze ati turwanya jenoside bati iki kintu kirambye nta n'ubu nta dini nta rimwe ntibyagaba benshi muzahuka isiya muzahaze muzasome ibiri ariko nta dini nta dini nta dini nta dini k'umuntu giti cye hari abakoze neza ariko nta n'ubu ngeze avuga iki kintu cyane kabuze cyane ikindi cyatumye jenoside ikomeye niyo hari abantu bashyize abantu yavutse abantu haje abakoze ingama byakomeye ariko urabakayo ukareba ikindi cyatumye jenoside ikomeye ni uko inkotanyi zahuye n'urugamba rukomeye ni uko inkotanyi zarwanye mirongo irindwi n'icyenda igice kimwe cyerekeye ku gisenyi ikindi cyerekeye ku murenge ikindi cyerekeye ku kigali ikindi cyerekeye ku kibungo ikindi kibungo icyo cyamanitse icyagiye kigali cyamaze amezi atatu kikirwanya n'i kigali kuko abasirikare bahabwa amajwi bamwakiye icya kane cy'abasirikare bahabwa amajwi bari kigali batanoze bari kigali nta kigali kigali bavuga ko kigali mpamvu abantu bari bakoze ibage cyangwa bashyira mu kigali abantu biga no mu gice gitandukanye muri mikomine muri hariya nyamirambo hari abantu bari bakiza ariko kigali kujya mu rwego rw'ikigo kigali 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 ahamaze amezi atatu byarabaye cyane ntabwo ngo neza ashobora kujyaho jenoside yari isanzuye igikombo rimwe jenoside yari isanzuye kugeza mutari ngiyi jenoside yavuyemo mutari ku itariki y'ibari ya kane jenoside yari isanzura urwanda rwabanje cyane ngo neza rimwe ngo neza rimwe cyane kuko abanditse kibungo niba bari bari mu mugesera bagira ngo bisobanuza bagira hano bakuramo igitaramo bakuramo nyanza bakuramo ubutare bagira abarokoka bakeye bagira bakeye abarokoka ariko inkongi byarwaye ntabwo bitangiza igihe zavuye na fayi butamarane izajya ku isenyi n'izagiye mu murenge zatumye ingabo za habyarimana zidatabarana zarabakubiriye bakaguma aho ngaho izamenyanye n'ikibazo zarabaye gusa kugira ngo batsinda abana benshi bashaka kwigira none ibyondo bibaye byinshi ufite gukora gukora u rwanda rwabaye imyaka n'imyaka abantu bishobora kuba bitwa abatutsi abandi bitwiki n'ubu bishobora kubaho kandi bayobozi yabaha urugero ni ngombwa ku rwanda abantu bongera bayobora ubu ngubu rwishe umututsi yungutse rero barungutse igitoki n'isekuru n'ikidasesa n'inka n'ihene yari yicaye yungutse ntabwo ari byiza ntabwo urushe yungutse ndetse yaguhoye umwarire abantu bakuru bari baraha abantu babikaramo bahura ntabwo ari byiza mwari kwirirwa murakora simwebwe abakurikiranwa n'abantu bakaba bagize igitekerezo cyo kuvuga ngo abantu bica abandi simwebwe abaturage bahanditse mu mwari bari barababwiye murakora ndagira ngo mbashimire rero icyo nsabira ku rubyiruko muze kohereza umwe mu gitabo uzasoma cyangwa ariho umukuru w'umuyobozi w'umurenge azabibagezaho hanyuma ariko mwebwe muzabane iwacu muzabane rwose mu turutse twebwe abakuru ntitwabane muzabane nk'abakoranye imwe mu bane bubaka igihugu neza tuzongera mu kandi turashaka kwihuta ntugire ngo ni ibintu tujye mu turangaje kwihuta iyi viziyo dufite ubu yitwa beri senkani makumyabiri n'itanu turashaka ko abantu bakira turashaka ko bakira iby'ubutindi bikavaho ubukene bukavaho ntibyutire isi umurage twakira twakira ubundi twabaho tubimenye gukora kandi twakira hano ntugire gutanga akazi muri Mozambique habanje kuvuga ngo umututsi ari hehe bakavuga ati ni inyeko nyarwanda ujya gushaka akazi gusatira kuri iki bakavuga ati umunyarwanda ye kandi bavuga ngo ni inyeko umuti watuma umunyarwanda cyangwa umutsi watuma umunyarwanda niba uvuga ngo ibyo ngibyo turebe kure turebe hirya
Murakoze cyane honorable magistrat ku kiganiro tugejejeho kirimo impanuro nyinshi kandi ndizera yuko abantu baziteze amatwi cyane cyane abatoya nk'uko bivuze ni umurage mwiza kugira ngo tuzongera gutakaza imyaka nk'iyo twapfushije ubusa ahubwo abantu bagana mu cyerekezo cyo gukora no gutera imbere byihuse ndagira ngo rero tumaze akanya ku kiganiro duhamagare abagiye kutugezaho ubutumwa bigeze mu bihangano ndasaba Grace yigire hino n'umubyeyi nyiranyamibwa buri wese afite ubutumwa ari buduhe bakurikirane hanyuma tujye mu biganiro biganisha ku musozo bose bazira rimwe kugira ngo buri wese akoreshe indirimbo ye hanyuma bawihanganye kugira ngo uwo duhaye umwanya atangire tudasigaza umwanya twumviye ko bihari ariko aho tugeze ni heza ndetse n'aho tugana ni uko niyo mpamvu nakoze indirimbo nkayita icyizere yikorera icyizere Thank you.
dukomeze dukomere twibuke twibaka ndashaka gushotora uwo kuriye yibuka gatoya hari indirimbo nkunda cyane nahimbye dushinga ibuka aho nari ndi hanze ni muri 1996 birimo kuririmba yari kuri gahunda ndavuga gatoya ibuka ubundi bagira
mbere na gato ya mwisi ya maganya amajoro nande ubwo rero n'ubyiyumva ujye umenya ko ari ya mukecuru bagiye bahura
barakoze abahanzi ku butumwa bwiza baduhaye mu bihangano byabo nabo Imana ibahe umugisha ndagira ngo ntumire izina ry'akarere umuyobozi w'akarere wungirije ikirehe natugezeho ubutumwa yaduteguriye gusoza turamusaba yuko yadutumira n'umushyitsi mukuru hano kugira ngo nawe aduhe impanuro uyu munsi mukuru honorable senateri John Bon Bideri yakubaha senateri Hariyakare François yakubaha senateri Niyomugabo Cyprien yakubaha senateri Umwirasi na Bwana nyakubaha honorable Antoine Mugesera umubyeyi wacu kubaha Patrick Harerimana yakubaha perezida wibuka mu karere ka Huye na perezida wibuka mu karere ka Nyaruguru nyakubahwa perezida wa PSF banyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano zitandukanye mu karere kacu banyacyubahiro bandi baje mu byubahiro byanyu babyeyi bavandimwe n'inshuti basangwa kuri uyu munsi twibuka ku nshuro ya 28 ni umunsi ukomeye mu mateka yacu y'u Rwanda ni umunsi ukomeye mu mateka y'abatutsi cyane cyane aho twibuka uyu munsi iyi mibiri ubona turi bukengure none twibuka benshi bishwe mu 1994 tukibuka n'imiryango yazimye ariko ntibakazimye twararokotse ni umwanya none twashimira yuko kubera imbaraga zikomeye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cyashyizemo kugira ngo dushobore kurwanya icyorezo cya COVID-19 nyuma y'imyaka ibiri dusubiye guhurira aha ngaha kugira ngo dusubire guha icyubahiro ababyeyi bacu ari abashyinguye hano mu rwibutso rwa Karama aho ngaho
kandi duhari u Rwanda rwarunamuye. Mbere na mbere ndabanza izina ry'ubuyobozi bw'Akarere ka Huye kwihanganisha abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, ryihanganisha n'imiryango yose ishobora kuba itarashobora kubona ababo itazi n'aho bari uyu munsi, ariko kandi ukaba n'umwanya wo gushimira. Mbere na mbere nk'uko abambanjije Inkotanyi yo yashoboye kunamura u Rwanda iyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho Abatutsi bariho bicwa n'Abahutu batavugaga rimwe na Leta ya Habyarimana, ariko ikavuga iti ntabwo ari ngombwa yuko ikibi gikosozwa ikindi kibi, ahubwo igakora ibishoboka byose ikarengera abicwaga, ariko kandi ikarenzaho n'abari bahunze igihugu basize bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi, igatera intambwe yo kubagarura mu gihugu yanga kubangana mu mashyamba, igakora ibishoboka kugira ngo abarokotse bashobore kugira aho baba, bashobore kwiga. Ni ibikorwa bitandukanye uyu munsi dushimira FPR Inkotanyi. Turashimira kandi abenshi bari hano badutabaye ndetse ko mwitabaraga, nyuma tugashimira n'abateguye iki gikorwa kugira ngo murabona uko twicaye uyu munsi nkurikije uko imvura ejo yaraye igwa ikaramuka igwa, abantu bari biteguye ku buryo bugaragara kugira ngo hatagira umuntu uza kunyagirwa. Tugashimira n'Imana mwumvise ko yakoze ibitangaza kugira ngo n'aba bakiriho bagihumeka ishobore kuba yarabarokoye, nacyo nicyo tuzirikana. Ntabwo mvuga amagambo menshi, ariko nasaba icy'ibanze cy'ibanze. Umunyarwanda uwo ari wese wicaye aha n'abadukomokaho ishobora kubatoza, umubyeyi Mugesera yahereye impanuro aba bana ababwira gushyira hamwe. Turabasaba gukunda igihugu, kuko gukunda igihugu nibyo byabohoye u Rwanda. Niyo mpamvu uyu munsi twicaye aha ngaha, iyo twese tuza kugira umutima tukagira impanuro, ntabwo abatwibuka uyu munsi n'abandi bibuka hirya no hino bose baba barakikiye gutyo. Aboneyeho nanone gushimira Louis na Valerie baduhaye ubuhamya. Iyo abantu baza kugira umutima nk'uwa Louis, hari benshi baba bararokotse birinda bakaba kandi ku mutima arabohoka aravuga ati ariko hariya hari tuwarete twatayemo abantu 19 bataburiye kuko
kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane yarateguwe ntanukwiye kubishidikanyaho kandi amateka y'u Rwanda agenda abigaragaza byanasubiyemo mu bagiye ikiganiro cyatanzwe na senateri Antoine Mugesera icya mbere ni uko indangamuntu yashyizweho irimo amoko ndetse n'amategeko atunganya abanyarwanda bikaba byaratangiye ku gihe cy'abakoroni ariko bikanakomeza muri repubulika ya mbere ndetse n'iya kabiri ariko icyo byari bigamije kwari kuganisha kuri jenoside yakorewe abatutsi nk'uko tubizi mu bihugu byinshi turaturanye n'aha ngaha nabyo bifite amoko menshi ariko ntabwo amoko yigeze akoreshwa nk'iturufu kugira ngo bamwe muri ayo moko barimbuke nk'uko byabaye aha ngaha ahubwo bakoresheje amoko nk'iturufu yo kubaka ubumwe bw'ibyo bihugu ari ntabwo ariko byageze ikindi amagambo n'inyandiko z'abanyapolitike nabyo babitugaragarije guhera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi zirimo na manifesto y'abahutu n'amategeko cumi y'abahutu yanditswe na Yozefu Gitera na bagenzi be yakwirakwizaga urwango impinduramatwara ishingiye ku ivangura n'ibindi ubwicanyi bwakomeje kwibasira abatutsi kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda n'igerageza rya jenoside mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri muri Nyabihu Musanze ndetse n'ahandi ikindi twavuga ni uko perezida Kayibanda Gregoire akenshi mu mbwirwaruhame ze yagiye akora yagiye agaragaza nko muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu ko jenoside ishobora kuzaba kandi ikazakorerwa abatutsi ibi rero birumvikana yuko jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yari yarateguwe igihe kirekire kandi abari ku buyobozi babigiramo uruhare mu kuyitegura ndetse no kuyishyira mu bikorwa uyu munsi rero ikigezweho ni ugukomeza kugoreka amateka kuri jenoside akenshi bayishakira ibisobanuro musanze mwumva urugero ni nk'abavuga ko habaye jenoside ebyiri abavuga ko jenoside itateguwe cyangwa se ko yatewe n'ihanurwa ry'indege yahoze ari perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal ariko akenshi ibi babikora bagamije gutesha agaciro jenoside yakorewe abatutsi no gushaka guhishyura uruhare rwabo muri jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane aha rero ni igice cya gatatu kijyanye no gutegura jenoside kuyishyira mu bikorwa hanyuma hakazaho nyine kuyihakana bakoresha inkongi izingizi zigoreka amateka nk'uko byagendera ku mazu mu biganiro twagejweho mbere y'ahangaha tukaba rero twifuza yuko imbaraga zigomba gushyirwa mu guhangana n'iki kibazo cy'ingengabitekerezo ya jenoside n'ihakana n'ipfobya ryayo by'umwihariko hagamijwe kunyomoza abagikomeza guhishira ukuri ku mitegurire n'imigendekere ya jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane ngo kutamenye bimwe mu bikwiye gukomeza gukorwaho harimo gukurikirana mu nkiko zo mu Rwanda n'izo mu mahanga abafite ingengabitekerezo ya jenoside hari no kuvuguruza ibyandikwa cyangwa bikavuga n'abakoreshwa amateka birengagiza ukuri kw'amateka
Namba bara hora toya. Umunyarwanda w'ukuri urangwa n'indangagaciro urangwa n'indangagaciro za Kinyarwanda kuko niyo gahunda igihugu cyacu cyiyemeje kugenderaho kandi nagira ngo ahangaha turashimire guverinoma y'igihugu cyacu ku ruhare rukomeye cyane ikomeje kugira mu gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kandi nk'uko tubizi jenoside yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yakozwe n'abanyarwanda ndetse hagarikwa n'abanyarwanda tukaba tugira ngo muri aka kanya tunashimire umuryango RPF Inkotanyi ndetse n'ingabo za RPF zari zirangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika ku ruhare rukomeye zagize mu guhagarika jenoside yakorewe abatutsi ariko no gufata iya mbere mu gukiza abatutsi bagiye bishwa hirya no hino muri jenoside yakorewe abatutsi ubu twari tugifite nibura bakeya bacika ku icumu ni ubutwari budasanzwe kandi dukwiye kubashimira aba rero kugira ngo nongere mbashimire ariko n'abasaba gukomeza kubakira kuri politiki igihugu cyacu cyiyemeje yo gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kandi niyo nzira twahisemo kandi niyo nzira ifitiye icyizere cy'uko igihugu cyacu kizakomeza kugira amahoro kikagera no ku iterambere rirambye ibyo rero ni ibintu dukwiriye gushyigikira twese tukabigira ibyacu tukagira uruhare mu kwimakaza ndi umunyarwanda kuko nibyo twahisemo kandi nicyo cyizere dufitiye abaturarwanda ni nacyo cyizere dufitiye igihugu cyacu ndetse n'urubyiruko rwacu ruzaba rutuye muri iki gihugu mu gihe kizaza nagira ngo nsoze komeza kwihanganisha imiryango ifite ababo biciwe muri uyu murenge mukomeze mwihangane twibuke kwiyubaka kuko niyo nzira izadufasha gukomeza kubaho no gukomeza kumva yuko iki gihugu ari icyacu kandi tugomba gukomeza kukibamo ndabashimiye murakoze cyane yakoze ikintu amahoro aduhaye ijambo nyamukuru ryuje impanuro nyinshi bigira yuko ziri budufashe gukomeza kwiyubaka kandi bikadufasha kugakomera mu gihe dusigaje imbere cyose n'abazavuka kandi bakabigira umurage kongera guhemukira igihugu no gutatira igihango ntibizongere kubaho kuko byateye ikimwaro umuhango rero ugiye gukurikiraho ni umuhango tugiye guherekeza abavandimwe bazize jenoside yakorewe abatutsi imibiri yabonetse muri aka kanya rero tugiye kwerekeza aho baruhukira tugiye kumva indirimbo ya Karama ivuga ubwicanyi bwabereye hano i Karama iratwerekeza ku cyerekezo cya Karama mbere uko yari imeze bikurikirane ariko n'ibikorwa byo gushyingura guherekeza imibiri yabonetse tugiye kwinjiramo bidufashe hari amatangazo ariho amagira ngo banze ntange hari imodoka zafunze inzira aho tugiye kunyura tujya ku rwibutso hariya hari RAD
ariko hari n'indi RAD 618 Y hari na RAF 167 L abaparitse muri iyo nzira tugiye kuyikoresha badufasha bakaduha inzira hanyuma abantu bazanye indabo zikaba zikiri mu modoka baraza kudufasha bazizane bazigize hafi kuko tugiye kuzikoresha tuzitura abacu baruhukiye hariya ku rwibutso nyuma rero uyu muhango tugiye gukora turafashwamo na padiri mukuru agiye kuyobora turasaba yuko rero twabanza tugakurikira indirimbo ya hano nk'uko babisabye yasabwe ko itambuka noneho umuhango wo gushyingura ugakomeza ugakurikira murakoze Thank you.
bihanganye kugira ngo twese tugendere hamwe kandi dukorere igikorwa hamwe bari baretse gufunga imiryango yo kujya ku rwibutso hari uburyo biteguye abantu bari bugende bakurikirana bitewe n'ibyiciro uko byateguwe agira ngo nsabe rero abantu babyubahirize kuko n'uburyo turi buve hano byose byateguwe nizere ko mubyubahiriza murakoze ndasaba kutagupfa senga izirasani aba yibishinga mucyahiro bitandukanya kuzana imana data na mwana wa mutagatifu abandimwe na 28 tuze tenanzaganya bamwe babyeyi bavandimwe n'ifiti twakundaga tukaba tukiyumva n'amaso yacu biri ikuraho isano n'abantu ndengakamere dufitanye muri Kristo Nyagasani watsinze urupfu akarongera abamwemera bose ubuzima bushya n'ubuzima rye kuko nk'uko Paul Mutagatifu atubwira nta n'umwe muri twe ubereyeho we ubwe kandi nta n'umwe upfira we ubwe niba turiho tubereyeho Nyagasani niba kandi dupfuye dupfira Nyagasani aho twapfa turabona Nyagasani kuko ni nacyo cyatumye Yesu Kristo apfa akazuka kwa kugira ngo abe ari we ugenga abapfuye ndetse n'abazima kugira ngo abavandimwe twahujwe no kugira ngo tugaragarize abacu bapfuye tubagaze urukundo twari tubafitiye kandi n'ubu tukibafitiye twongeye kandi twaje hano kugira ngo twasubize
akaba ari wenyine ufite uburenganzira bwo kumusubiza. Uyu mutwe rero wemerewe kuba yabicuza mugenzi we, nicyo dufatanye dufate akanya tukibuke bacu dusabira nanone dusabira nanone tunabasabira maze tubaragize uwabahanze. Nyagasani Imana yacu wawe ugirire ko bapfuye barashinyaguro babaye nk'umwana wawe, maze bakakuyoboka amaganya n'agahinda ndetse n'amarira. Ukwemera kwabo ngo bagutakiraga baguhamagara bakwambaza babahuje n'umuryango w'abemera, ubuntu bwawe niwahuze n'inteko y'abamarayika n'abatagatifu bose. Kubwa Yesu Kristo umwami wacu, muri Kristo umurimo wo gushyingura mu cyubahiro, kwingingane ukwemera Imana yacu kugirango byose bibereyeho, tugiye gushyingura mu cyubahiro imibiri yagenewe gupfa y'abavandimwe. Dusaba Imana izabazure bafite imbaraga, ibashyire mu mubare w'abatowe ibagirire impuhwe mu gihe cy'urubanza, kugira ngo nibamara gukira urupfu bakire n'umwenda w'Imana wose, maze basengezwe ibyishimo bidashira. Nawe mu ijuru ndetse n'aho ryawe ingoma yawe yongere hose, icyo ushaka gikorwe mu nsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Icyubahiro duhaye abavandimwe bacu n'urukundo tubakunda, ibigaragazwe n'aya mazi y'umugisha avuye ku isoko batisimu, turateye mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani Imana yacu akeneye amasengesho ugejweho n'abana bawe bacu bahe ihirwe rihoraho, natwe abakiri mu rugendo rwa hano ku isi uduhe kurushaho kukwemera, kwizera, gukunda no gukunda bagenzi bacu nk'uko wadukunze. Kubwa Kristo umwami wacu. Nimukomere bagaragu kandi musenge uhore mbiteguye nk'umwamarira uzane dore igihe cy'umukiro kiregereje, umucuruzi w'ahantu hageze hafi
Oh, let me tell you, Maria, because